Haleluya, haleluya. Yesu akomeze gushimwa no gushyirwa hejuru. Yesu akomeze guhabwa icyubahiro muri byose. Yesu akomeze gukora imirimo y'ibitangaza mu buzima bwacu, kandi akomeze kuduhaza ibyiza. Haleluya. Yesu akomeze kuduhaza ibyiza. Twebwe ntacyo dushoboye, ariko Yesu wacu arashoboye. Yesu wacu arashoboye kandi ashobora byose. Ntabwo ashobora kimwe gusa, ashobora byose. Haleluya, haleluya. Tugiye kureba amagambo yanditswe mu gitabo cyangwa se mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abafilipi. Turasoma mu gice cya 4, dusome n'umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 7. Aravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya, azarindire imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Twatangiye kuvuga ku mumaro w'amasengesho cyangwa se ku mumaro wo gusenga. Twabonye umumaro wa mbere uvuga ko gusenga biduhuza n'Imana. Aho twarebye amagambo yanditswe muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 4, tuvuga iby'ishami ridashobora kwera ryavuye ku giti. Rero gusenga nibyo bituma tuba connecté n'Imana, hanyuma tukabasha kwera imbuto zikwiriye abana b'Imana, kandi tugahuzwa n'Imana. Niyo nzira iduhuza n'Imana, niyo nzira yonyine navuze ko ituma tubasha kuganira n'Imana tugasabana nayo. Uyu munsi rero tugiye kureba ibintu biduha imbaraga n'amahoro. Gusenga ko biduha imbaraga n'amahoro. Gusenga bituma tugira imbaraga n'amahoro. Pawulo yanditse aya magambo ayandikira Abafilipi, ababwira neza yuko tudakwiriye kugira icyo twiganyira. Abwiraga Abafilipi, reka ariko bibi byacu umunsi wa none. Ntabwo dukwiriye kugira icyo twiganyira. Iyo dushaka byose bimenywe n'Imana, tubisabiye tubyinginga kandi dushima. Haleluya. Gusenga rero bituma tugira imbaraga no mu bibazo, nawe waba wahuye n'ibibazo, nawe waba wahuye n'ibyago, nawe wahuye n'intambara, ntubashe kwiganyira. Haleluya, ntubashe kwiganyira. Ahubwo ugasenga wiringiye neza yuko Imana iri mu ruhande rwawe, kandi wizeye ko Imana izagutabara ikakurengera, ikagufasha cyane, ikakwita. Burya ibihe bikomeye ntabwo ari ibihe bitujyana kure y'Imana, ntabwo ari ibihe bitujyana kure y'Imana, ahubwo ni ibihe bitwegereza Imana, tukarushaho kuyisenga no kuyisaba ndetse no kuyinginga, aho kugira ngo duse naho tuyihunze. Abantu benshi kuko nyine ari abantu, iyo bahuye n'intambara muri ubu buzima bacika intege bagacogora, rimwe na rimwe ugasanga barimo baratuka Imana, ariko ntabwo ari byo, ntabwo ari byo bene data, ahubwo ni igihe cyo kuyegera, ni igihe cyo kuyishima, ni igihe cyo kuvuga gukomera kwayo, ni igihe cyo kuvuga imbaraga zayo, ni igihe cyo kuvuga gukiranuka kwayo. Haleluya. Ni umwami mwiza, ni Imana y'amahoro, ni Imana igira neza, ni Imana ifite imbaraga n'ubushobozi, ni Imana ifite ubutware, ni Imana iriho, ni Imana izahoraho iteka ryose, ni Imana ibasha kugira icyo ikora ikakirema kandi ikagikomeza. Haleluya. Ikagira icyo ikora ikakirema kandi ikagikomeza. Imana ishimwe cyane. N'Uwiteka niryo zina rye. N'Uwiteka niryo zina rye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo icyubahiro cyayo ntabwo izagira umwana w'umuntu. Icyubahiro kizahora ari icyayo iteka ryose. Icyubahiro cyayo ntabwo izagira umwana w'umuntu, kizahora ari icyayo iteka ryose. Haleluya. Turi abanyamugisha, turi abanyamahirwe. Imana izaturwanirira, Imana izadutabara, Imana izaturengera, ariko ntabwo dukwiriye gucibwa intege n'ibibazo byose twahura nabyo. Ahubwo muri ibyo bibazo dukwiriye kwiringira Imana. Dukwiye kwizera Imana yuko ibasha gukora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana. Mubisabe mubyinginga mushima. Mu byo dukora byose, ibyo twifuza byose bimenywe n'Imana yacu. Apana kwiganyira ngo abantu bamenye ko ibintu byacitse, apana kugenda wiganyira ugaragaza yuko Imana yakuretse. Oya, ibyawe bimenywe nayo, ubyingingire, ubisenge, kandi mu byo ukora byose ushima Imana ko ari Imana y'urukundo, ko ari Imana igira neza, ko ari Imana ifite imbaraga, ko ari Imana itareka abayo. Haleluya! Ntabwo izakureka, ntabwo izaguhana. Ntabwo nkwiye kujya niganyira, nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yo kwihoraho, imenye ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, kuko igintungisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro, byose abinzaniramwo amahoro, umunezero n'umubabaro, byose abinzaniramwo amahoro, amba hafi ndetse buri munsi, kandi angenera ubuntu bunkwiye, ajya anyikorerera imitwaro, niwe Data kandi niwe Mana, nguku uko ajya antunga buri munsi, ajya andamira muri ibyo byose, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye. Mana we, turashaka imbaraga zawe buri munsi, uzajya uduha imbaraga, niryo sezerano waduhaye. Ntabwo abana bawe dukwiriye kwiganyira, oya, ntabwo dukwiriye kwiganyira abana b'Imana, dukwiriye guhanga amaso Kristo, azaduha ibyo dushaka byose, afite byose mu kuboko kwe, afite imbaraga zo guhaza kwifuza kw'imitima yacu twese. Ntabwo ari ibyacu kwiganyira. Haleluya! Uyu mwanditsi Pawulo yanditse amagambo meza avuga ngo ibyawe bimenywe n'Uwiteka Imana. Reka gusakuza ngo ubijyane hanze, reka gusakuza ngo abantu bose bamenye ko wahuye n'intambara, reka gusakuza ngo abantu bamenye ko ahari uri mu byago bikomeye. Ora icecekere, Imana ikurwanire. Ngo ni uko amahoro y'Imana ahebuje rwose iyo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ibyo twibwira byose muri Kristo Yesu, ibyo twibwira byose, ibyo dukeneye byose, tureke Imana yo mu ijuru irondora byose ibimenye. Reka kwiganyira, reka kugaragaza ko ibintu byacitse, reka kugaragaza yuko uri mu bibazo bikomeye cyane. Oya, ntabwo isi yagushiriyeho, uracyafite umugisha kuko Imana iracyari mu ruhande rwawe. Ni ukuri Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ntawe yaturuka. Nubwo wibwira yuko ibintu byacitse, ariko Imana iracyahari, kandi Imana iracyahari, kandi Imana yiteguye kurwanira, Imana yiteguye kugutabara, Imana yiteguye kukurengera, Imana yiteguye kuba mu ruhande rwawe, Imana yiteguye kwita kuri we. Haleluya! Amashimwe y'Imana abe muri twebwe. Uwiteka Imana twishimire, Uwiteka Imana turebe neza, Uwiteka Imana twiteho cyane. Urakoze Mwami ko ushobora byose, urakoze Mwami kuri uwo kwizerwa, urakoze Mwami kuri Imana nyamana, urakoze Mwami ko nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Haleluya, haleluya! Tugushimiye ineza n'urukundo rwawe buhoraho iteka ryose. Tugushimiye Nyagasani Imana ko watumenye amazina. Haleluya! Icyo ni cyo kintu Nyagasani Imana kitunezeza cyane, yuko tutaba twenyine, dufite Imana y'urukundo, dufite Imana ishobora byose, dufite Imana yadukunze kera tutarabaho. Lokasike turabara, ntuzatureke, ntuzaduhane makosike levrene mandarabaye, nako nawe ntabwo wabikora, ahubwo uzaturinde Nyagasani Imana kujya kure yawe. Ibyo ni byo Nyagasani Imana tugusabye, uzaturinde kujya kure yawe, uzaturinde Nyagasani Imana gukora ibyo twishakiye, ahubwo buri gihe Nyagasani Imana tujye dukora ibinezeza umutima wawe, tujye dukora Nyagasani Imana ibyo wishimira, jya uturinda kwiyobora iteka ryose, jya uturinda Nyagasani Imana kujya kure yawe, jya uturinda Nyagasani Imana gukora ibyo dushaka, ahubwo dukore ibyo ushaka. Haleluya, dukore ibyo ushaka Nyagasani Imana, tujye tunezeza umutima wawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mana ze nawe uzajya utwirata Nyagasani Imana, uzajya utwirata ngo dore abana banjye, dore abana banjye, dore abo nameneye amaraso, lofa kasike lebene santuravaya, uburyo bari guhamya izina ryanjye, uburyo bari gukora ibyo nshaka, uburyo bahagaze neza, makoske lebene mandora, dore abana banjye ntago biyanduje, mafokaske lebene santuravagre, makola brise lebene santuravaya, maze umwanzi uturwanya akorwe n'isoni papa, akorwe n'isoni, la kola brise lebene santuravaya. Turi muri iyi si Nyagasani Imana, isi kuyibamo ntabwo byoroshye, ariko uri mu ruhande rwacu ntacyo tuzaba. Abantu tugusabye Nyagasani Imana ngo abantu bose bagire neza, n'abarwayi bafashe, warwanirire mu izina rya Yesu Kristo. Mube nk'ibi ngibi Nyagasani Imana, intambara zikomeye Nyagasani Imana, indwara zibaye nyinshi, Ramos Kalevegrene Mandurabaya, Satani ashaka kubabaza abantu bawe kugira ngo bavane mu buntu bwawe. Remos Kalavi Imana aciye mu nzira zo kubarwaza no kubatera intambara n'ibibazo. Mana ndagusabye cyane ngufashe abarwayi bose mu izina rya Yesu Kristo. Halokas Kelebene Shantravaya, wabarane nawe Nyagasani Imana, kandi Nyagasani Imana Data wa twese, ndabizi ko nta ndwara utakiza, yewe Yesu Kristo Nazareti, Mana Data wa twese ukora imirimo n'ibitangaza, ukiza indwara, utabara abantu bari mu kaga, utabara abantu ba Nyagasani bari mu ntambara, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Intambara ziba nyinshi muri iyi si Nyagasani Imana, Halokas Kelebene Shantravaya, ariko bari kubabazwa nabo, nazo Nyagasani Imana nabo ni benshi, ndagusabye cyane Imana ngo batabare kandi barengere papa, barengere cyane kuri Imana nziza, barengere cyane kuri Imana kwizerwa. Haleluya, haleluya. Reka waze kwifuza kwabo, reka ukore imirimo n'ibitangaza, reka uganze utegeke, kuko uri umwami n'umukiza, kandi uri Imana ikomeye, kandi uri Imana nyamana, kandi uri Imana ishobora byose, ntubasha kugira icyo ukora ukakirema kandi ukagikomeza papa, ukireme ugikomeze, kuko uri mwiza kandi ushobora byose, kandi Data wera nta kintu na kimwe cyabasha kurogoya umugambi wawe, ko wari uri kera n'umusini kuri, ntabwo uhinduka na gatoya, nta nubwo ugira cyo guhinduka, urera papa, urera cyane. Reka kino gitondo tubone umugisha wawe, reka kino gitondo tubone gukiranuka kwawe, reka kino gitondo tubone ubwiza bwawe, reka kino gitondo Nyagasani Imana tubone amahoro aturuka kuri wowe. Urakoze Yesu Kristo, ukuri mu ruhande rwacu kandi ubashe gusenga kwacu. Reka icyerekezo gikomeze kuba icyawe Data, uyu munsi n'iteka ryose. Amen.